Muraho neza nshuti bavandimwe dusangiye kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Nkuko bisanzwe muri kumwe na Dusingizimana Kariste. Dukomeje kwigana icyigisho kitubwira ngo ibigereranyo, imvugo shusho, ibimenyetso, uburyo bwo kwiga ubuhanuzi bwa Bibiliya. Ejo twabonye ko ubuhanuzi bwa Bibiliya burimo imigabane buhishura uburyo inyamaswa enye aribo bami bane bazaduka mu isi. Twabonye ko kandi ubwami bwa kane buzasimburwa n'ubwami bwa Kristo buzima ibihe byose. Nshuti muvandimwe, nkuko twabibonye tuzakomeza kubyiga ndetse mu gitabo cya Daniyeli duhuza ibyo bice. Ikindi twabonyemo dutangira icyigisho nuko abantu benshi biyitirira ubuhanuzi bakabusobanura uko butari, nyamara bakitiranya ibiri kuba mu isi nkaho ari iherezo ry'ubuhanuzi. Twabonye ko abenshi birangira ibyo babikangaga mu isi birangiye ubuhanuzi bwabo budasohoye. Bityo rero twasanze ubuhanuzi bwose bushingiye kuri Kristo ndetse n'amagambo yivugiye. Kuri uyu munsi wo kuwa mbere tugiye gukomeza n'ingingo itubwira ngo ubisoma abyitondere. Ubisoma abyitondere. Umwanditsi yaranditse ati: uzasura ububiko bw'ibitabo maze unyuzemo amaso ku nsanganyamatsiko zivuga ku buhanuzi bwa Bibiliya, uzahita uvumbura bwangu imyumvire y'uruhurirane rw'ibitekerezo bitangaje n'ubusobanuro, kandi ibyo bishobora gusa nk'ibigutera kwemera ko nta n'umwe ushobora gusobanukirwa by'ukuri icyo ibitabo bimwe nk'ibyahishuwe bivuga. Nk'urugero, umwanditsi umwe avuga ko Antikristo nta kindi bivuga ahubwo ari imvugo shusho. Bavuga ko Antikristo ari imvugo shusho, nta kintu bisobanuye. Undi avuga ko azaza mu gihe cy'ahazaza, Antikristo. Naho abandi bagasobanura ko byerekeza ku kintu cyangwa umuntu wabayeho mu minsi y'ubwami bwa gipagani bw'Abaroma. Nk'uko rero umubwiriza wa kera yabivuze agira ati: ahari Bibiliya imeze nk'inanga ishaje ya violine, ushobora kuyicurangaho umurya wose ushaka. Nshuti muvandimwe, abantu benshi iyo basobanura ubuhanuzi barabyitiranya, bagasobanura ndetse ibintu uko babishaka. Ariko uyu mwanditsi wa kera we avuze ko ahari Bibiliya ishobora kuba imeze nka violine ishaje, buri muntu wese ashobora kuyicurangaho uko yiboneye. Nyamara violine ni igikoresho gisaba imbaraga kugicuranga, ndetse ntigicurangwa n'umuntu uwo ari we wese. Bityo rero na Bibiliya ntabwo dukwiriye kuyisobanura uko twiboneye, ahubwo tugomba gusoma tugasobanukirwa kandi tugasaba Mwuka Wera akadusobanurira. Nyamara Bibiliya ubwayo ntivuga ibintu nk'ibyo. Ibihabanye n'ibyo, Bibiliya iturarikira kuyisoma tukamenya ko Imana itagosorera mu rucaca. Nshuti yanjye, Imana ntigosorera mu rucaca. Ibyanditswe byose muri yo byahumetswe n'Imana, kandi ngo bifite umumaro kwigisha umuntu naho umuntu atabyitaho. Nyamara Bibiliya ubwayo ntivuga ibintu nk'ibyo. Ibihabanye n'ibyo, Bibiliya iturarikira kuyisoma tukamenya ko Imana itagosorera mu rucaca nk'uko twari tubivuze, kandi ko dushobora kumenya ukuri kw'ibyo kwikigamije kutubwira ibinyujije mu ijambo ryayo. Ibintu ni byinshi tugomba gusoma muri Bibiliya, kandi bimeze nk'ibimenyetso, bimeze nk'ibigereranyo, bimeze nk'iki. Urugero, tugiye guhuza aya masomo ari muri Matayo 24:15 n'ibyahishuwe igice cya 1:3, na Matayo 11:29 na Yeremiya igice cya 9:23 n'uwa 24. Aya masomo avuga iki cyerekeranye n'icyifuzo cy'uko Imana iba ishaka ko abantu bayo bayisobanukirwa. Imana irifuza ko tuyisobanukirwa. Muri Matayo 24:15 hari abavuga ngo: ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere nk'uko ingingo ibitubwira. Ikizira cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli nimubona gihagaze ahera h'urusengero, ubisoma wese agomba kubyitondera. Ubisoma agomba kubyitondera. Icyo gihe umurongo wa 16, ubisoma wese akwiriye kubyitondera. Ikizira cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli nigihagarara hera,
ubisoma wese agomba kubyitondera. Nshuti, iri somo tuzakomeza kurisobanukirwa uko tuzakomeza kurushaho mbere twinjira muri iki cyigisho. Ntabwo turamenya neza icyo Imana idushakaho, mbese ikizira cy'umukirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli kizahagarara hera ryari. Ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa 3 ho haratubwira ngo hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi, hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo, kuko igihe kiri bugufi. Nshuti muvandimwe, Yohana umuhishuzi amurikiwe na Mwuka Wera ndetse na Yesu Kristo ubwe yamubwiye ko hahirwa umuntu wese usoma amagambo y'ubu buhanuzi, kandi hahirwa n'abayumva. Wowe wasomye uracirwa urubanza n'amagambo wasomye, nawe wumva amagambo uracirwa urubanza n'amagambo wumvisha aturuka mu kanwa k'ababwiriza benshi bakunyuze imbere. Ariko ijambo riravuze ngo nahahirwa abayumva kandi bakitondera ibyanditswe muri iryo jambo, kuko igihe kiri bugufi. Igihe mbese ko kiri bugufi, nshuti yanjye, uhagaze mu ruhe ruhande? Matayo 11 umurongo wa 29 ho hari amagambo atubwira ngo iki? Aratubwira ngo mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Nshuti yanjye, Imana irashaka ko twemera kuba abagaragu bayo, kandi nituba abagaragu bayo tuzabona uburuhukiro mu mitima. Imana yateguriye abayikunda. Tuzakomeza kugenda tubyiga iby'uburuhukiro, kuko ni isomo naryo rirerire. Ariko muri Yeremiya igice cya 9:23 ndetse n'umurongo wa 24 23 haranditse ngo ni icyo kwibukwa. Twatangiye iki cyigisho kitubwira ngo ahubwo uwirata yirata ibi yuko asobanukiwe, akamenya yuko ari jye Uwiteka kugirira imbabazi no kutabera no gukiranuka mu isi, kuko ibyo ari byo nishimira, niko Uwiteka avuga. Uwiteka arifuza ko twaba abirata yuko twamumenye, twaba abirata yuko twasobanukiwe nuko Uwiteka agira imbabazi kandi akiranuka muri byose. 24 dore iminsi igiye kuza, niko Uwiteka avuga, ubwo nzahana abakebwe bose bafite umutima utakebwe. Nshuti muvandimwe, twarabatijwe, ariko se twabatijwe mu batizo ki? Ko Imana ivuze ko igiye kuza ikareba abantu bose bakebwe, ariko bakaba imitima yabo itarigeze ikebwa, wowe mu mutima wawe waba warabatijwe? Ni ikibazo ukwiriye kwibaza, nanjye nkibaza, tukagitekerezaho, ni ukuri tugafata umwanzuro bikitwa none. Imana irashaka ko tubatizwa bundi bushya, tubatizwa umubatizo wa Mwuka Wera, imitima yacu igakebwa, kugira ngo tube abana bayo bayisobanukiwe kandi bitondere ibyo yategetse. Kaminuza nyinshi zitanga amasomo ya Bibiliya nk'ubuvanganzo cyangwa ameze nkayo. Kumwizera bishobora kumutangaza kwicara akurikiye amasomo atabarika, maze akaza kuvumbura ko umwarimu nta kindi akora usibye gusoma Bibiliya nk'uko undi muntu wese yasoma inkuru za gipagani. Igitekerezo nuko habasha kuba urufatiro rw'ukuri kw'imico muri izo nkuru, ariko umuntu ashobora kuvugisha izo nkuru icyo yishakiye, ntavuge ukuri kuri muri izo nkuru, ahubwo akavuga izo nkuru uko yishakiye. Kubigisha nk'aba rero, igitekerezo cy'uko iki gitabo cyahumetswe n'Imana cyaba ari urwenya. Niba umwigisha arajya gutanga isomo muri kaminuza rishingiye kuri Bibiliya, ariko atarakiriye Mwuka Wera, adafite imbaraga y'Umwuka Wera, agasoma ibi bitabo nk'uko undi muntu wese yajya gusoma ibitabo by'abacurabwenge, ni ukuri uyu mwigisha yaba ari nko gutera urwenya, kuko yaba yigisha ibitamurimo, kandi koko niko biri. Bityo rero umwigisha asoma Bibiliya ariko ntiyumve ijwi ry'Imana rivugana nawe, abandi bagafata imyanzuro ihabanye neza n'ubutumwa bwa Bibiliya. Igihe hatabayeho kwiyegurira Uwiteka, ntihabeho gufungurira umutima kumenya ukuri, abasoma Bibiliya bose ntibazisanga bari kure y'ubutumwa bwayo gusa. Abantu banze gufungura imitima yabo ngo yakire ukuri kw'ijambo ry'Imana, akenshi imitima yabo uzasanga iri kure cyane y'ibyo basoma, ndetse iri kure y'ubutumwa twahawe.
ahubwo rero ntibazanasobanukirwa n'imico yera kandi yuje urukundo y'Imana yahishuriye mu mpapuro zera. Ibi byaba byoroshye kubikora kurusha uko benshi babibona. Ari nayo mpamvu gupfa gusoma Bibiliya gusa umuntu adafite ibikoresho bikwiriye, kandi icy'ingenzi cyane ntaba afite umutima witeguye kwakira no kuyoborwa na Mwuka Muziranenge, byaba ari ukwigerezaho. Nshuti muvandimwe, ijambo ry'Imana twarihawe kugira ngo ritubere itabaza rimurikira ibirenge byacu. Buri wese agomba kurisoma kandi aciye bugufi, asenga, afite umutima utamucira urubanza. Niyo mpamvu azasobanukirwa neza n'icyo Bibiliya imushakaho, azasobanukirwa neza n'icyo Imana imushakaho. Ntabwo rero azaba ari gutera waraza, nta nubwo azaba yigerezaho, kubera ko Mwuka Wera azaba yaramumanukiye. Nshuti muvandimwe, hano hari agatekerezo gasoza iyi ngingo. Umuntu utaruzwiho kuba ari umuntu utunganye, bamusanze asoma Bibiliya. Ubwo bamubazaga icyo yarimo asomamo, yarasubije ati, ndimo gushakamo ibintu bitumvikana. Ndashaka ibintu bitumvikana. Ni ukuri uyu ari umutima? Ni kuki uyu ari umutima utiteguye kwakira ukuri, kandi ntiba ari imyifatire y'ukuri umuntu adakwiriye kugira iyo arimo asoma ijambo ry'Imana? Ntabwo tujya muri Bibiliya tugiye gushakamo ibintu bitumvikana. Nta nubwo tujya muri Bibiliya tugiye gushakamo ibintu byo gutsindisha abandi no gukubitisha abandi. Ahubwo tugomba gusoma ijambo ry'Imana duciye bugufi kandi dusenga. Mwuka Wera akaguhishurira iki iryo somo usomye risobanuye. Niyo mpamvu nshuti muvandimwe, Bibiliya tugomba kubisoma kandi tukayisoma twitonze, tudacirwa urubanza n'ibyo dusoma. Niyo mpamvu hano hari amagambo nshaka ko dusoma ari mu ntambara ikomeye ku ipaji ya 370 na 371. Hari amagambo atubwira ngo Bibiliya yashyiriweho kuyobora abantu bose bifuza gukurikiza ibyo Umuremyi wabo ashaka. Nta muntu n'umwe uhejwe kuri Bibiliya. Babandi bifata ngo ntitwasoma igitabo cya Daniyeli, ngo ntitwasoma ngo ibyahishuwe, ngo ni ibitabo by'abahanga, ni ibitabo tutasobanukirwa. Nk'uko twanabibonye, benshi banga kubyigisha n'abapasitoro ngo kugira ngo bitabyara impaka hagati y'abo bayoboye. Ariko Bibiliya yashyiriweho kuyobora abantu bose